Umugabo yari yandikiye umugore we ati: "Madamu, ndabizi biragoranye umara igihe kinini utaza kunsura, kuko iyo uje kunsura hari ukuntu bindemamo icyizere kidahari. Genda ube wiyitaho wowe ubwawe, Imana nibishaka nzagaruka. Ikindi kintu, ntuzakure cyane ngo usaze, ndashaka kuzakubona uri gukura, ntuzanyibagirwe." Yari papa. Umugore ari kuryama akarota ukuntu bakubitaga uyu mugabo we nk'abakubita ingoma y'abaporoso, byose ari kubitekereza. Umugabo yakubiswe. Umugore ari kuryama akabura ibitotsi, avuga ati: "Umugabo wanjye baramwicira gereza." None inama baramwiye ngo gereza zaho no gutukana ngo biba ari gake, ntibishoboka, ariko hariya bakwiciramo muri Bwongereza. Twigire ku mahanga se cyangwa twigire? Simva ngo bateye imbere. Nturuka yitwa Atari, ni umuturanyi we, ni igiturage kigeranye n'umupaka wa Amoristal. Kuva nkiri umwana nabonaga amadarapo ya Canada n'amadarapo y'Ubwongereza hirya no hino, nkabona ni ibintu byiza, indege zigiye mu Bwongereza, muri Canada. Buri gihe numvaga ko ninjya gutura muri ibyo bihugu, Canada cyangwa mu Bwongereza, ubuzima bwanjye buzamera neza. Ni umugore uri kumuganiriza w'umuturanyi we, amubwira ati: "Nuruka mu gaturage kabi cyane, nahoraga mbona amadarapo y'Ubwongereza na Canada, nkavuga ni ninjya mu Bwongereza cyangwa Canada ubuzima bwanjye buzaba bwiza. Naje gushakana n'umugabo w'umudiyasipora." Umva umugore ati: "Nibwo naje gushakana n'umugabo w'umudiyasipora, anjyana hano muri Liverpool gutura mu Bwongereza." Diaspora ngo itumaze hano. Nkigera mu Bwongereza nibwo nabonye ukuri kwa nyako. Nasanze umugabo wari unzanye mu Bwongereza wo mu diaspora asanzwe afite undi mugore, ndetse afite n'abana benshi. Abakobwa mwe mwirukira abadiaspora murumve, ariko abadiaspora nibo bagura bonema nanone cyane. Abadiaspora n'abana beza, abakobwa musanga abadiaspora, ahubwo mwirinde abahungu b'i Kigali, mukomeze mugura bonema. Nisanze mu gihugu nanjye ubwanjye ntazi, njyenyine, naracecetse. Nazanywe n'umugabo uri marié ufite abandi bana. Mu ntangiriro nkihagera, umugabo yarambwiraga nabi, ankoresha nk'umukozi we, niko yampurezentantaga abantu, avuga ngo uyu ni umukozi wanjye wo mu rugo. Ntangiye kujya mubaza ibibazo byinshi, yatangiye kujya noneho ankubita byeruye, ubundi akicara mu nguni akanywa inzoga koko. Yamara kunywa, nkavuga nti namara kunywa akarahuri ka gatanu, ka gatandatu, aratangira nkubite. Nabayeho mfite ubwo bwoba bwa buri munsi ko umugabo ari buze gukomeza nkubita nkubita. Ariko Savi, hari igihe ibintu bigera ahantu ukavuga ngo birahagije. Byageze aho kwihangana nanjye birananira, kurira amarira aragenda arakama, ndagenda mba igiti. Hanyuma iki? Umunsi wakurikiye yaje aje kunkubita, ndangije mfata icyuma kinini twari dufite mu gikoni ndamurangiza. Ndavuga nti ibyo yankoreye birahagije, ndavuga nti itotezwa yankoreraga rirarangiye. Uwo munsi nibwo namenye ko nshobora kuba ndi umukobwa, ariko icyo umugabo yakora n'umugore yagikora. Wumvishije? Ariko bagabo mugende gake mwikubitisha abagore. Umugore aravuga ati: "Umunsi umwe naravuze ni umugabo wanjye kuba ahora nkubita birahagije, aje kunkubita mujomba icyuma ndamwica." Ati: "Nibwo navuze nti nshobora kuba ndi umukobwa, ariko icyo umugabo yakora n'umugore yagikora." Nafunzwe imyaka 10. Nsohotse gereza nahinduye izina ryanjye, nshaka akazi gashya, nkorera amafaranga yanjye, ngura inzu, mpamagara mama wanjye azi inama mu Bwongereza, turabana. सामने None dore ndi umugore ushima Imana, wigenga, uri independent, ubohotse, udafite ikimuzitiye. Savi. Safi rero, wa mugore we, nimba ari ikintu kibi ni ukubaho uri masikini, nta kivugira ufite, nta kintu wakora, mbega situation irimo yagucanze. Muri make n'umugore nawe byamucanze, ntazi ngo arakora iki. Amategeko yafunze umugabo we, nta kintu na kimwe azi yakora, umugabo we ashobora gupfira gereza. Ati: "Nimba ari ikintu kibaho ni ukubaho nta kivugira ufite, nta bufasha na bumwe ufite, nta muntu wakwitaho." Iyo winjiye muri iyo situation yo kubaho nta bufasha, nta kivugira ufite, gusohokamo birakunanira, ushobora no kubipfiramo n'amadepression akakwica. Ntuzigere ubaho nta bisubizo ufite. Ni igisebo ku mugore nk'uko abagabo nabo ari igisebo kuri bo. N'umugore abwira ati: "Icyo umugabo yakora n'umugore yagikora." Kubaho wishwe n'agahinda, wigunze ngo umugabo baramufunze, uri masikini, uteye agahinda, ubwo buzima ntuzabubemo, ni bubi cyane, wakwicwa gutyo n'agahinda. Shaka ibisubizo. Kutubaho nta bisubizo ufite, ni amagambo yabwiwe n'umugore wishe umugabo akajya muri gereza agafungwa imyaka 10. None si yavuyeyo se? Ubu ntari gushima Imana n'abantu ngo bake? Hey, nawe uri gereza muri kano kanya unkurikiye, uzavamo n'imyaka yose waba warakoze isheni. Hey, uzi ibintu bigende neza.